International Technical School ITS Kigali ishuri rifite abarimu b'inzobere n'ibikoresho bihagije mu kwigisha ubumenyi ngiro muri computer system technology, networking, tourism na culinary art. Riramenyesha abanyeshuri bose bifuza kuryigamo mu mwaka wa 2021-2022 yuko kwiyandikisha byatangiye aho ishuri riherereye Gasogi mu kilometero kimwe gusuvuye ku isoko ryo ku Murindi. Iri shuri rifite ibyiza byinshi bitandukanye nko gushakira abanyeshuri stage, imyidagaduro ndetse n'umuforomo ubana n'abanyeshuri igihe cyose na docteur ubasura kabiri mu cyumba mweru. Rikaba kandi ryigisha abanyeshuri ku buntu ibijyanye na video production. Ku bindi bisobanuro hamagara telefone iri kuri ekara yawe. Red Blue JD. Kuko twese imbere y'Imana turareshya kandi turangana, ni nako bimeze imbere y'itegeko rikuru rigenga igihugu cyacu. Kugeza ubu Perezida w'u Rwanda ni Paul Kagame. Uyu mugabo yishimirwa na benshi haba imbere mu gihugu cyangwa se hanze yacyo bashingiye kuri byinshi cyagezeho mu gihe akikiyoboye. Gusa ariko nk'abandi bose nawe agira umufasha cyangwa se madamu we bashyingiranywe bakiyemeza kubana by'akaramata. Uwo nta wundi n'uwo dukunze kumva ari we Madame Jeannette Kagame. Gusa iri zina rya Kagame arihabwa kubwo kuba umugore wa Perezida uyoboye igihugu nk'uko bisanzwe, naho ubundi amazina ye ni Jeannette Nyiramongi. Ntekereza ko hari benshi baba bifuza kumenya ngo uyu Madame Perezida kuko nta byinshi bimuranga bikunda kuvugwa cyane. Ni muri urwo rwego rero ngerageje ibishoboka byose ngo tumuvugeho, cyane ko nawe ari mu bantu b'icyitegererezo haba mu Rwanda ndetse no ku isi hose muri rusange. Jeannette Kagame yavukiye i Burundi, yagarutse mu gihugu cy'u Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Yashakanye na Perezida Paul Kagame mu mwaka wa 1989, bakaba barabyaranye abana bane aribo Ivan Cyomoro Kagame, Ange Kagame, Ian Kagame ndetse na Brian Kagame. Kuva icyo gihe yaharaniye kuzamura ubuzima gatozi bw'Abanyarwanda bari mu Rwanda, cyane cyane ubw'abapfakazi, imfubyi n'imiryango itishoboye. Ese niki twamenya ku buzima bwa Madame Jeannette Kagame, haba ku buzima bwe bwite ndetse no mu bya politiki? Nge nitwa Emmanuel Ahishakiye, iyi ni Red Blue JD. Dukurikire ku mbuga nkoranyambaga zacu nka Twitter, Instagram, Facebook na TikTok, hose twitwa Red Blue JD. Mbahaye ikaze mwese. Benshi mu bacu batanga ubuhamya. Nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite. Naje kugana ivuriro Everlife riramfasha, ubu nanjye mfite umwana. Mu ivuriro Everlife nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye. Mwabyiyumviye, ni ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe, rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi cyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri 0780782730. Everlife, icyizere cy'ubuzima. Dore ukuri nguko, uyu Madame Perezida Jeannette Kagame ubundi amazina yahawe n'ababyeyi ni Jeannette Nyiramongi. Akaba yaravutse tariki ya 10/1962, nyuma y'igihe gito cyane u Rwanda rubonye ubwigenge rukava mu maboko y'abakoloni b'Ababiligi. Kubera amateka mabi yaranze u Rwanda ashingiye ahanini ku ivangura moko, Jeannette n'umuryango we babaye mu buhungiro, ari naho yize amashuri ye mu bihugu nk'u Burundi ndetse na Kenya. Tariki ya 10/1989, Jeannette Kagame wari warahungiye i Nairobi muri Kenya, we n'umuryango we. Yashakanye na Paul Kagame, arabwo yafashe izina ry'umugabo we kuva ubwo yitwa Jeannette Kagame. Bakoreye ubukwe mu gihugu cya Uganda. Kagame yari yarasabye abo mu muryango we kumurangira umugore ukwiriye, baza kumurangira Jeannette maze ajya kumusura muri Kenya, nawe amusaba kuzamusura muri Uganda. Jeannette yakunze cyane gahunda ya RPF yo gushaka uko impunzi zatahuka zigasubira mu Rwanda, bakomeza umubano wabo igihe kirekire bararushinga. Ubu bafitanye abana bane
abahungu batatu n'umukobwa umwe. Imfura yabo ni Ivan Cyomoro Kagame, ubuheta ni Ange Ingabire Kagame, agakurikiraho Ian Kagame ndetse n'umuhererezi Brian Kagame. Uyu muryango nyuma yo gusezerana kubana batangiranye urugendo rurerure rw'ubuzima ndetse bombi bongera gutahuka mu gihugu cyabo mu mwaka w'1994 nyuma y'intambara y'urugamba rwo kubohora igihugu no guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Urugamba rwari ruyobowe na Paul Kagame nyuma y'uko Fred Rwigema yitabye Imana mu ntangiriro y'uru rugendo rurerure. Nyuma yo gutahuka mu gihugu cy'ababyaye, bakomeje gutanga umusanzu wo kubaka igihugu cyari kimaze kuzahazwa n'intambara politiki mbi ndetse na Jenoside yakorewe Abatutsi yari imaze guhitana abarenga miliyoni. Mu gihe nyakubahwa Perezida Paul Kagame yari akomeje ibikorwa byo kugarura umutekano mu gihugu no guharanira ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda. Ku rundi ruhande, Jeannette Kagame nawe yagiye agaragara mu bikorwa bitandukanye bijyanye no gufasha birimo guteza imbere uburenganzira bw'umugore, uburezi, imibereho myiza y'abaturage cyane cyane imfubyi n'abapfakazi bari barazahajwe na Jenoside yakorewe Abatutsi. Tariki ya 24 mu mwaka w'2000, Jeannette Kagame yinjiye mu mateka y'u Rwanda n'isi muri rusange nka First Lady nyuma y'uko umugabo we Paul Kagame abaye perezida wa gatandatu w'u Rwanda. Mu mwaka w'2002 yashinze umuryango udaharanira inyungu wa Imbuto Foundation anabereye umuyobozi kugeza ubu. Uyu akaba ari umuryango wagize uruhare runini mu gushyira imbaraga mu buzima n'uburezi bw'abana b'Abanyarwanda by'umwihariko abana b'abakobwa batishoboye. Jeannette Kagame yagiye ayobora imiryango mpuzamahanga itandukanye igamije ibikorwa bitandukanye tutibagiwe no gukumira icyorezo cya SIDA ku mugabane wa Afurika no gutanga ubufasha bw'ibanze ku bagezweho n'icyo cyorezo. Mu Kuboza 2011 yafashije mu itangizwa ry'ihuriro ry'abafasha bakuru b'ibihugu muri Afurika igamije guhuriza hamwe imbaraga mu gukemura ibyo bibazo twavuze haruguru nyine. Jeannette Kagame afite impamyabumenyi mu bigendanye n'ubukungu n'icungamutungo, akaba yaragiye atanga ibitekerezo n'ibiganiro mbwirwaruhame byaba ibyo ku rwego rw'igihugu cyangwa se ku rwego mpuzamahanga mu ngeri zitandukanye harimo ibijyanye n'imiyoborere myiza, ubukungu, ubuzima, imibereho myiza y'umwana n'umugore ndetse n'umuryango muri rusange. Madamu Jeannette Kagame yabonye impamyabumenyi y'icyubahiro y'ikirenga muri Kaminuza ya Gikristo ya Oklahoma kubera uruhare yagize mu kurwanya agakoko gatera SIDA no kurwanya ubukene. Muri uwo mwaka ahita anashingwa guhagararira ibikorwa by'imirire ku bana muri gahunda y'ibiribwa PAM cyangwa se WFP World Food Program mu muryango mpuzamahanga w'ibihugu ku isi hose UN. Mu mwaka wa 2009 UNICEF yahaye Perezida Paul Kagame n'umufasha we Jeannette Kagame igihembo cyitwa Children's Champions Award mu rwego rwo kubashimira ku murava n'umuhate bagize mu kuzamura no guteza imbere ubuzima bw'abana mu Rwanda. Mu mwaka wa 2007 ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS cyangwa se WHO World Health Organization mu ndimi z'amahanga wagejeje kuri madamu wa Perezida Paul Kagame izindi nshingano agirwa umuyobozi w'ikirenga w'ibikorwa bya Afurika bya gahunda yo gushaka urukingo rwa SIDA mu rwego rwo gukaza ibikorwa by'ubushakashatsi kuri urwo rukingo rwa SIDA. Jeannette Kagame akunze kurangwa n'urugwiro, ashyigikira uburezi bw'abana, anita ku bapfakazi batishoboye. Uyu mubyeyi washakanye na Perezida Paul Kagame baherutse no kwakira mu muryango umwuzukuru wa kabiri. Ashimwe n'Abanyarwanda b'ingeri zose kubera uruhare rwe mu iterambere ry'umuryango nyarwanda muri rusange. Ni wowe watangije umuryango wa Imbuto Foundation wafashije benshi kugana ishuri ku buryo ubu uri mu bikorwa bitandukanye bigamije iterambere ry'u Rwanda. Umuryango Imbuto Foundation umaze imyaka 21 mu bikorwa bigamije kubaka iterambere rirambye ry'u Rwanda. By'umwihariko urubyiruko rumushimira ko yashyigikiye ibikorwa byarwo binyuze muri gahunda yo guhemba urubyiruko atanga ishimwe ku Banyarwanda b'indashyikirwa n'ibigo cyangwa se imiryango iteza imbere urubyiruko ibihembo bizwi nka Youth Connect Champions and Celebrating Young Rwandan Achievers Award WCC and CYRWA. Madamu Jeannette Kagame kandi agira uruhare rukomeye mu burezi bw'abana b'abakobwa, aho kuva muri 2015 kugeza muri 2021 abarenga 5000 batsinze neza mu masomo yabo bahembwe.
byageze muri 2021 Imbuto Foundation imaze kurihira abanyeshuri 10241 mu mashuri yisumbuye bijyana no kwita ku buzima bw'ababyeyi n'abana bari munsi y'imyaka 5 aho bibarwa ko abarenga 60,000 bafashijwe kugira ubuzima bwiza binyuze mu ngombonezamirire urubyiruko rufite impano mu buhanzi n'ubugene narwo rukomeje gutera imbere binyuze muri gahunda ya Art Rwanda ubuhanzi ibashisha urubyiruko kumurika impano zarwo rugafashwa kubona igishoro ku buryo rubyaza umusaruro ubumenyi rwifitemo Madame Jeannette Kagame yashakanye na Perezida Paul Kagame tariki ya 10 Kamena 1989 bombi kugeza ubu bamaranye imyaka isaga 30 ngango ko iby'ubuzima bwa Madame Paul Kagame Perezida w'u Rwanda ubu nawe akaba yitwa Madame Jeannette Kagame aho yagejeje byinshi ku gihugu cy'u Rwanda akaba ashimirwa byinshi twagiye tugarukaho njye nitwa Emmanuel Ahishakiye iki ni Red Blue JD. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe bagasobanura ubuziranenge bwabyo bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 536 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese. Uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 536 55. Red Blue JD.